Se muze, Komera. Ubu koko ubwo umupasiteri wadusengeraga buriya tumwizere neza ra? Uriya mupasiteri ntabwo namwizeye. Ntabwo wamwizeye? Cyane, wabona. Nabonaga dusengera dukubita utuntu tw'udushyi nyine utamenya iki n'iki. Ariko niko muhugu, wowe niba waritegereje, wabonye uriya mupasiteri aba atanyweye koko? Aho umupasiteri ahubwo ashobora kuba ari ibanga. Njye nabonye aba yanyweye, uburyo akubita byonyine biba bihagije. Ahubwo asa nk'umuntu ucuruza urumogi. Wasanga ari nabyo. Ushobora kuba birashoboka, kuko ntabwo waba umeze kuriya umbwiye ngo uri pasiteri usa kuri wabonye n'uburyo aba asa ariko. Ariko nanjye nararebye, reba cya cyana, cya kindi kimwe cyamaye agatabi mwo hariya mu gikari. Wabonye ukuntu gisa? Nanjye kiriya cyana nibwo nari nyibonye, nubwo navugaga ngo nzanira agatabi, yari amaze nk'iminsi nk'itatu akamba. Bivuze ko uriya mutipe waguhaye agatabi ashobora kuba ari we uriya mupasiteri yohereza. Ese ubwo nibyo? Ariko ya nkuru ya cya gituranye cyacu bakeretse kuzana undi mukobwa nyuma ya wa wundi. Simana yanjye, nk'ubu ngubu si abatipe mpereza imari zanjye bose baranyambuye, baramejeje. Ariko buriya sha, kuba narigeze pasiteri, buriya uretse ndaje mbereka ijambo ry'Imana, ndaza kurishyira hasi. Ngiye kujya afata inote zanjye nangiza nkazishora, barangiza noneho nanabahereza imari bakayirya. Uretse ndaza kubona nabo waraye kanze mpamagara uno murezi nawe numve ibyiwe. Ngiye njye muhereza imari, ariko nabonye yinjijemo n'urundi rwana ntazi, ni rwo rusigaye rutanga imari. Buriya wasanga arirwo rurimo gutuma mpomba, cyangwa akaba ari ndya da nimero zacyo ndimo kuziburara. Buriya kuba narigize pasiteri ni ukugira ngo ucuruze neza, yewe ninjire mu gakino. Hejuru muri na biriya bisaza nyiri uti dore pasiteri, pasiteri wa hehe se? Aburetse baraje bambone kuguma mba pasiteri. Cyo ndaza no gushinga urusengero, ariko kugira ngo ndebe yuko amafaranga noneho ku buryo abacuruzi nzajya abakirisitu nzajya mbahereza imari bakajya kuyicuruza bucece, babwira uti ibi ni ibimera by'Imana, ntimugire ikibazo. Tatingaho nkwereke. Ya muze, ibyuriye rwose, ibyuriye ibibazo bye twarabirambiwe burundu burundu. Namwe Twarabirambiwe rwose. Usibye kubikubaza, nanjye ubwanjye narabirambiwe. Ibyo twarabirambiwe rwose. None Ewana, se kiriya gipasiteri nabonye ari ikigome. Ah, ni ikigome byatanje. Uzi uburyo gikubita? Cyaragukubita ukumva urashize neza neza. Kirakubita bya hatari. Umva ari insazira. Uzi ko cyamundanyaga umutwe, nkumva umutwe urandiye. Njyewe usibye ko nari nashyizemo n'agatabi gake, ahubwo si ubu rwarwana. Ariko muze, nawe uri kuhatwika aho naguze Bavuga ngo n'udukora. Nakize ne. Wakize gute wowe? Tazana narakubwiye ati njyewe bumwe mba ndi umusore, umwe nkaba n'umusaza. Ntambaye udukweto twiza pe. So bizi se ko njya n'i Kigali, ubukobwa bukamfata bukanyiyegereza bukankora ku matuza? Amaye nka data wowe, gusaza baragoranye pe. Njye bizagoranaga. Bizagorana kabisa. Njye nkubwiye ngo nabaho wagire ngo sinzi, noneho naguze inkweto nshyashya. Noneho barakumaranira pe. Noneho baramaranira. Si ubizi se? Ejo bundi rero umuhungu wanjye mperutse kwikoza i Kigali, agendanye n'agakobwa gafite nyashi. Agakobwa karandebye ati jya kumva numva ikibizo kwitama. Kagere inkuru. Nta n'ikintu mvuganye nawe mbonye, kandi nari nambaye nyada. Kukureba byonyine. Gusa. Uzi ko uri kuhatwika? Njyewe. Uri gusaza Afurika pe, uri gusaza. Cyangwa Afurika, Afurika uri kuyisaza rwose. Abaturanyi bajya baza basanga ndi kwirira icyana, bansakurize nk'aho inzu mbamo aribo bayiguze. Ewe, naturanye n'abaturanyi babi gusa. Se n'ubundi ko bavuga ko umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka, ubundi bari abaturanyi bo hari ikintu bamarira? Noneho ndebe ko hari umwana uzankatira kabisa. Uriya musaza se ubuje yambaye ibyenda bicikaguritse, ubundi yatuma nta n'icyana nibonera njye? Ebana, ubu se wanshinze iki se? Ntacyo kaze rwose, ngende njye kureba urundi rwana ngere ukuntu. Sha ndabona nzibonyemo, kanze muhamagare numve iby'imari zanjye nawe. Siko nuko numva phone irimo gutinda gucamo ra. Imeze bite sha? Hey, nahise sha imari zanjye nkuhereza ko nta mafaranga uri kumpereza, wowe urumva ibyo bintu ari byo man? Ni ukuvuga ngo haje kuvamo ikibazo, maze iminsi ifunzwe, polisi yaranyambuye, nanjye umuzigo barawunyambuye, nicyo kibazo cyaje kugenda. None se urumva ngewe imari zanjye nkuhereza amafaranga nzahereza aho ngaho man? Ubu nanjye nibwo nyikuva isheni, ubwo ni ugushaka ukuntu umuntu yakomeza agakorana bizinesi nyine kugira ngo arebe ko mu ideni ryavamo, cyangwa ugakomeza ukama umuzigo nkawujya mudepoza nkakora utampemba, nta kibazo kugira ngo nze ideni. None rero urarwana nabonye winjije mu kazi sha. Ruriya rwana nirwo rwari rwansigaye ku butunzi igihe nari isheni, rurabizi nawe ubuzima bwo muri ziriya nguni enye aba ari danje, aba ari hasoringi, rwari ruzi kunshakishiriza, runshakisha ukuntu nabaho. Niko rero nasize ku butunzi nyine kugira ngo ndebe ko nabaho nanjye mu isheni, nawe urabizi ubuzima bw'isheni ukuntu buba bumeze kose. Ndabizi ariko sha, man mwangujije mu gihombo cya danje tu. Nta kuntu, ni ukwihangana kuko natwe nyine baba baratunira. Se chéri, kusigaye uvuga Si nabi? Ubundi wowe wajya ukomanga wivuga n'izina. Nese baza twaraye tubivuga. Ariko mana, umva rwose nkukuriye ingofero, iyi ngofero ndayigukuriye ahubwo ambaraho, ni ukuri wowe. Chéri, nawe usigaye unkunda. Jya umbabarira rega, abaturanyi nuranye nabo nibo babi, uri kumva? Njye baza banesha umutwe, bakomanga, bambazaga umugore wanjye. Njye niba naragiye gushaka nkajya kubagisha inama simbizi. Kandi naraye numvisha amakuru yuko usigaye winjiza. Reka njye ubu ndibana, ahubwo icara hano, n'umugore yanyibiye intebe, icara hano. Nananiye. Oya, humura, icara aha rwose, njye ntukagire ikibazo, sibyo? Ntukagire ikibazo, uri uwanjye ndi uwawe, sibyo? Ntukagire ikibazo. Iby'amagambo bakaduteza polisi. Man, njye nahinduye umuvuno, sigaye mbicuruza nyine nimereye nk'umupasiteri. Akenshi tuba benshi niko banzi nka pasiteri, ariko nyine mba ndimo gucuruza imari kwa danje. Ahubwo se hari ukuntu biri wenda ngo kuza kukugeraho unemo ko mperutse ubukene ari bwinshi? Hari izo mperuka kujya kuzana muri iriya minsi nyine, tuze kuza ndi buze kureba tuyipange neza ntari. Ndaza ndamubwira amagorwa yagiye ambaho, amagorwa y'abagabo nawe urayazi. Ubu nibwo nyikuva isheni, nibwo agasatsi gatangiye guterana, nsigaye nambara ingofero kubera agasatsi bakogoshe. Ntaribi, ubwo turi buze kuza guhuza sha. Warebe rwose. Si nk'abarezi nk'aba ngaba kuko ibintu baba bambereyemo. Hamuze rwose, uba uri gutwika pe, uba uri gutwika rwose. Dore wa mudamu wa Karekezi da. Uzi ko ari we. Ariko asigaye rebera nyashi, asigaye afite nyashi nirengagije ko ndi umusaza, navuze ko biranga ko natakibireba. None se wari ubonye ibiki? Katugenda turebe uko byifashe. Tumuhamagare se? Tumuhamagare. Yewe, wumva se, umva hano turagushaka. Koko ndeba atinda kuza. N'atari kuza byaba. Komera cyane. Barakomeye. Cyane muzehe. Yesu nashimye. Katakwegera. Yesu nashimye. Yesu ahimbaza. Iminsi myinshi. Nataherukaga kubabona ko nari naragiye. Aho wadusize se naguha. Ndabona mwaranakiza. Turebe iki? Turebe iki? Izi ni nyayo zanyu. Nka Karekezi. Ako wibuka ko Si uwa Karekezi si yamwirukanye, kandi iyo umuntu bamwirukanye nawe se birimo. Birimo. Komera cyane. Ndakomeye. Ntabwo urashaka undi mugabo se? Umugabo ntawe ariko. Nta nubwo uteganya se gusubira kwa Karekezi? Mbese ubu wakicyura bataje no kugucyura? Bagucyura se? Baracyura inka kandi. Ese ubu Karekezi n'iriya ndaye koko murumva njye nzasubirayo afite uruda rusa kuriya nazandira mu nzu? Ni wowe wijyanye, uzongera unigarura. Ejo bundi mperutse kumufatana n'icyaha. Ahubwo nanjye ni ukugira tukagira, kuko nawe buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi aba ari kwirenganya. Umwana wanjye biga bamujya mu ruhande. Kumurya mu ruhande. Ahubwo se baba bahari ko baba bamwohereje? Bamwohereje he? Baramwohereza ngo genda ufate amandazi. Iyo ngiyo. Iyo ejo bundi twarabafashe da. Numva binunguye. Ahubwo nawe ni ukureka tukazagira nk'umunsi umwe. Nk'umunsi umwe. Nk'umunsi umwe. Ndabeshya. Ngize ukuri mbwira niba. Mbega muzehe. Nese si yabyemeye ubu ngo tuzagire, kuko nawe umugabo wiwe wirwa agira. Yabyemeye byaciyemo. Cyangwa uri kumusuzugura kubera ari umusaza. Aracyari muzima, aracyaturika. Ndaturika njyewe, ndaturika. Nubwo uri kumufeka. Urimo uramubona? Ariko mbona. Asubwo icyo gikorwa cyari kimeze. Kurunda yaguha n'ubundi nge baravuze ngo banyitanyira munwa, ariko nge ntago ariko nitwa Kabirizi. Bimubwire. Ndabikubwira neza. Ubwo rukobwa rwitwa Rwandese. Ese turaruzira. Nabwo bwa mbere nari mubonye. Yawe ni ikivejuru ahari. Ni mwiza se? Ikivejuru. Ni igikobwa cyiza cyane. Gifite amabuno. Amfasha. Ararutaye yawe. Warata nkareba nanjye ararutaye ngaya. Ararutaye ngaya. Yanga yararutiye wa mwana wa mayi kibizu ngiye i Kigali. Navuye mu cyaro ni ujye ubyihorera. Sibyo? Ni abantu baba bashaka kuduteranya. Iyi karitsiye dutuyemo irimo abantu bagira amagambo b'abagabo babiri. Bagira amagambo, nibo baza kureba ibyo watetse, nibo baza kureba umwana wararanye nawe, nibo baza kureba uko mu rugo rwanyu rumeze. Sheri bihorera, abo nabo baba bagutesha umutwe. Birambabaza cyane. Baba bashaka kuduteranya ko ntabwo baduteranya. Birambabaza kabisa. Pe. Ariko hari igihe nzatema njyewe. Umwe mugarike njyewe, niba njye nizaniye icyana hano. Nta mpamvu yo kuza baza kunkotorora. None niba ibyo bavuga atari ukuri, ubundi wabihorera. Reka rero bazancike no ku gipangu. Bazacike no ku gipangu. Njya kukigura nibari bahari. Icyo ni icyambere. Njya kugukunda nibari bahari. Ugasanga araje ngo ubwose nguweho abagore. Nese ibyo birabareba cyangwa sharakano buri ku. Reka bajye ase ubundi ubu babuze icyo bakora bajye bafata. Ndebe ibintu biba byagumye kwangara. Iso mupasiteri. Iso mupasiteri. Dore ngo ni ntabyo muzi se. Iki cyajye kwininisha. Pasiteri ni igihwinini. Ahantu ndahibutse tu. Pasiteri ni igihwinini. Uhibutsemo iki? Ngende igihwinini. Ntabwo meruka. Umuntu aragusenyera ngo ni igihwinini. Ngende igihwinini sha. Aha si hahantu nakuriye. Ariko muzehe nawe ukoze ishyano. Aha si hahantu nakuriye ka kantu. Navugaga iki gipasiteri kimaje kumaze kumundagura. Se niwe wakaguhaye, niwe wagakoye icyaha gitwara. Warakijijwe? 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 Kanongere mbasomere. Baje tukagenda. Ngere bari twigendera hamwe. Nge ntabwo nakwicara. Ngo muzehe, umupasiteri katumwohereza. Ngere ngo yaratumwe na Satani. Bawitonze. Ashobora kuba yaratumwe nande? Tugende. Satani. Ngiye n'Imana yananiye ntabwo ari Satani yabaye. Imana se mwahuriye he? Imana mwahuriye he? Yambonekeye mu ijoro. Bikira Mariya niwe None se umva sha. Cya kigofero cy'iwanyu baterekereramo kirashya. Oya umva ingofero yihorere. Reka sogokuru wanjye. Mureke uyu ni muzehe wanjye. Murimo kujya he? Tugiye hano. Turi kujya hano. Nze mbakubite mwanze ko mbasengera. Urumva?